Aka kajama tuba twaje gusura ni akabwa, man. Njyewe buriya ntabwo umuntu nza gusura kameza hanze, man. Wari uzi n'ikindi, Fabrice? Iniga tuyisure ku gisi, ijye ndimo numva ubugari bumuhumuriranye. Hako gusa wasohotse aho, man, wasohotse aho. Uretse gatuma. Ari akajama kaba katwibese, man. Petit frère mwavuganye. Jama, ko n'ubundi twumvishe kuri gusohoka, ubugari wabuzanye hano tukabura. Ubugari wese, man. Ubwo bugari. Ubu mfite inzara niba utanabizi. Ariko rero igihe twamenyanye nawe dukaraga akantu. Mbakaraga cyane. Rwose, uve mu mbwa. Suzi ko ngira inkoko se? Nagurishije agakoko. Ufite ibiceri wa kintu mwese, watujyanye kwa mama Badiya tukajya. Ibise mwabimara. Twongeye twariye none. Reka mbereke. Turamuteza. Ubu ntabwo nambaye hejuru, kaze ndasema akantu ubundi twerekere. We bikore, man, we bikore, ubanguke ujye kutugira. Gira vuba dore rusagara uramena umuntu amatwi ariko. Nta mujama noneho yishe hehe umuzungura? Nta mukiga ntahembwe cyashya ahagaze se. Oya, ariko nanjye mbonye ukuntu aje yambaye ubusa hejuru. Agira utabona atwereke. ko ashaka kutwereka ko ari akabogisa yaguze. Ako genda uzi ubwenge wa munyarwanda. Nta mujama ubundi yambaraga wanaume niba mutarabibonye. Nawe yatiye mama we. Ariko ni byiza. Nawe aho ngaho umusesereza. Ntabwo ari ukumusesereza. None se tuvuge abaji yambara ume ko twambara amabogisi nabwo yanditseho po? Bayitaga amasambu se. Noneho tugende. Tugende, haguruka ariko imbere cyane. Noneho mufite n'igare. Imbere cyane. Izi nzongi uramenya udasubira inyuma, uramenya udasubira inyuma. Aya mani. Aha gatugerere. Ubu se koko wowe ugiye kudukaragagara? Ikumbi yagumubise ngahita mbyumva. Ya baba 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 baba. Oya, ntabwo ari ibiraha rwose, dore bazita baji. Ziraryoshye se? Nangahe? Kuba kuryoha gusa, zirimo amashaza, zirimo amagi. Ntabwo ubonja se? Urumva? Ntabwo ubonja. Ba witonze nyine, zirimo amashaza, zirimo amagi, zirimo n'ifarini. Oya, uceceke. Byose. Uceceke ibyo, ceceka, ceceka twumvise. Twese uno muhumuro ntabwo twawumvise. Ahubwo se kupfundikira twari twarangije. Bari kuzimara noneho. Wowe uyu nguyu arimo arafata dabo, man. Ase man, ko mbona muri kurya nk'inzige, reba nk'iyi. Nuko se turarya nk'inzige? Ubu ngubu inzara twari dufite ntabwo uyizi. Nizere ko mwizeye. Ubundi niwe niga bavuze. None se nyakureho yose cyangwa? Harya ngiyo ngaho? Uhiye 200. Ngarurira kuyafata. Buki. Gusa buriya njye wananyongeza kamwe. Umva nkubwire, wowe bya indobo si ngiyi. Wariya ngahe? Uriye desa. Nyine none se njye nanjye nariye desa nyine. Uriye desa gaga. Nanjye ni desa. Njye ni desa yo. None se Mbese ko kamubaza. warya gushyira mu gifu cyawe bugeze ukira mu gifu se? None se tuvuye iwanyu umbwira gutya? Nibyo ndazizanye ngo Kimwe zigurire cyapa n'amanika nari nzi ko yiwe. mutarenza 100. Kimwe cyapa- Nibyo ndabazana kubagura mukarya nk'inzige, njyewe murabona ndi beneri se? Inzige se ko zijya mu myaka, twebwe urabona? Gato, bakwishyure, bakwishyure. Gusa gusa. Andahaga ngo mwebwe Oya muri gusa ndahaga. ntugiye nko kagenda inambike. Ohoha oho ariko iyo didi yawe ugenda uretse none buriya intore biri akadage. Aho genda sha. Dukoreye ubu ngubu mwese uno mumeri ubu ngubu. Umva, ndavuze ngo mwese munyishyure amafaranga yanjye. Cyangwa se abantu b'abagabo barya gatatu ku Nazanye indobo yuzuye none murayimara. None yatumye Munyishyure ibyanjye. Atumye nsonza numva nagarura n'utu tuntu amaye. None se reka nkubwire, wabona irikecuru nk'iri ngiri rishaje nk'ivanjiri ntagatifu ririmo ryishyuza abasore barya gatatu ku munsi, ubundi ubu ngubu uri Nawe none riseseme. None riseseme njyewe. Mwajya Ndaburisha njyewe, umva. Reka mbabwire. Ubundi reka Kuri nkubwire. bajya- Oya do reba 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 reba, bundekuye gato, bundekuye gato. Ngombwa Kwanza ki? we bundekuye gato. Nyine buturekuye. Nyine ndekuye. Bundi banza urebe ishati, reba ishati urimo ukozaho ubwo bujaba bwawe. Ubona iyi ndobo yawe yuzuye utwo tuntu twawe, none se n'uduki utu tuntu twawe, iyi ndobo ipakiye utu tuntu twawe twose. Murabanza mumereza yanjye. Ariko Mwajyaga se muzi ko mutahe? Umuntu ucuruje mutanaryoha. Umva, nta n'umwe uri buve hano atamaye yanjye. Ubwo noneho wahatuzirikiye ntacyo. Bazashyira gukora kugira ngo iterambere rizajye bakitaje umuntu aba yabaye tu. Ndigendera si Ujye hehe? Baracyaterana amagambo n'iyi nyecuru. Mwese ubundi turacyamara icyanga. Umva, Hano uranakoma ahubwo. Indobo nayizanye. Ubundi nagira nkubaze, ubundi ibi bintu ucuruza biremewe? Bitewe. Ahantu urahasorera. Mwese mwabiryaga muzi. Harya mu iyi sambusa yo kwa sogokuru wawe ra? Banza unasore mbere ya byose. Mwajyaga n'imisozi guguna ibiti muzi kumva mu. Ariko urumva agasuzuguro iyi nyecuru ifite ngo imiswasha, uranyumvira? Umva se, jewe n'ubundi sinahejeje bake, nawe mu mubare wawe. Umva nkubwire, umva nkubwire. Ibiki ariko byabaye hano? Aba bahungu baraje bandira baje zari zuzuye indobo, mugenzi wabo bayishyura. Aba barashaka kugenda batayishyura. Umereze amafaranga. Se tonto ko ndeba utangiye. Byagenze bite? Twebwe nyine turimo twitemberera, iki gikecuru niba cyanyweye. Ngo gikecuru ndavuze ngo mwese mwicara hasi, hasi, icara nta soni, dore ibyo bitwa ibisatsi. Nta soni mufite mwebwe, muraza mukarya ibintu n'ugupfa kurya se. Umva, banyishyura yanjye nta kintu. Bakuye amafaranga ahise. Uyu yariye 200, uyu nayo ni 200, n'uyu nayo ni 200. Ndashaka, ndavuze ngo ceceka. Ndashaka aya mafaranga, murayafite ntimuyafite? Murishyura ntimwishyura? Ntayo dufite kuko bari bose nta kintu ufite rwose. Se none se ubundi we ko nsaka wampaye? None se umva yewe, saa yanjye ariko ndi kuyabara. Nta kintu kirimo rwose. Yewe yewe. Nawe haguruka ahubwo kudahaguruka. Ninyaburamo ndamenya ko ibintu mwigize abantu murarya ntimwishyura. Se bose washyize ko bari baje kongorera ubundi. Ariko akura ni ukuri pawe. Haguruka nawe. Waretse tukakubwira uko byagenze. Waretse tukakubwira uko byagenze, ubundi twe tukikomereza. Ndagira ngo mbwire ngo nta n'igice cy'icumi bafite. Ibyo se baryaga barya ibiki? Mujya kurya ibintu mutari bubashe kwishyura. Ariko wowe nta nubwo babanje ngo wumve ukuntu byagenze. Oya, uko byagenze ntacyo nshaka. Kumva ko mushobora kuza mukarya ibiryo by'umuntu acuruje amafaranga ni ikibazo. Aba yabiranguye. Ubundi agira nkubaze. Nubwo tutitekereza, uretse mwereke. Uretse hari ahantu tugiye kuyakura. Aya mafaranga ndareba nkabona murayafite. Mbo. Ikuremo gira vuba. Gira vuba. Kuramo nawe. Kuramo. Mukuremo. Gira vuba. We gira vuba. Ase boss, ishati naguze 40,000 koko murayijyanye. Ntabwo birangiye. Ntabwo birangiye. N'inkweto bazivanemo ahubwo. Vanamo n'inkweto. N'ipantaro ni ngombwa. Oya isambaye abayikuyemo nayo. Ahantu ho batarama. Kuramo sike. Kuramo. Kireshya n'inzira ijya ku musarane kiza gihera. Ubuza wishyamba. Ubuza wishyamba.